Inkuru nziza ya Yezu Kristu. Inkuru nziza ya Yezu Kristu umwami wacu. Inkuru nziza ya Yezu Kristu ni ikiganiro cya Kiliziya Gatolika mugezwaho na radiyo Urumuri. Urakuganywaga by'umwana w'ikinege, mwami wabonye umwanza dukubanya, kireka mukure kwizima, cyo kiziza hora nazenga. Mundaremye bose nzakizimya zatsindwa. Amasomo n'inyigisho ku cyumweru cya gatandatu cya Pasika umwaka wa liturujia A. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mutwe wa 8:5 kugera kwa 8 no 14 kugera kwa 17. Zaburi ni ya 66 mu dukubu. Somo rya kabiri ni ryo mwebora ya mbere ya mutagatifu Petero intumwa mutwe wa 3:15 kugera kwa 18. Naho Evanjili ntagatifu ni yanditswe na mutagatifu Yohana mutwe wa 14 umurongo wa 15 kugera kwa 21. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Filipo aramanuka ajya mu mujyi wa Samariya yigisha abahatuye ibya Kristo. Rubanda bashishikariraga n'umutima umwe inyigisho za Filipo kuko bari barumvise ibitangaza yakoraga kandi bakanabibona. Koko rero roho mbi zasohokaga mu bari bahanzweho zisakuza, ibimuga byinshi n'ibirema bigakira. Nuko muri uwo mujyi haba ibyishimo byinshi. Intumwa zari Yerusalemu zimenye ko muri Samariya bakiriye ijambo ry'Imana, ziboherereza Petero na Yohana. Bagezeyo basabira abanyasamariya kugira ngo bahabwe roho mutagatifu, kuko ari nta numwe muri bo yari yaramanukiyeho, bakaba bari barabatijwe gusa mu izina rya Nyagasani Yezu. Nuko Petero na Yohana baramburiraho ibiganza maze bahabwa roho mutagatifu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Mahanga yose nimusingize Imana nimurate uhoraho. Mahanga yose nimusingize Imana, nimuririmbe ikuzo ry'izina ryayo, muyikuze muvuga ibisingizo byayo, nimubwire Imana muti mbega ibikorwa byawe ngo biratera ubwoba. Mahanga yose nimusingize Imana, nimurate uhoraho. Abatuye isi bose bapfukamye imbere yawe, bakagucurangira baririmba izina ryawe. Nimuze mwirorere ibikorwa by'Imana y'abantu batinyira imyato. Yahinduye inyanja ubutaka bwumutse, n'uruzi barwambuka ku maguru rwakamye kare. Niyo mpamvu tuyigirira ibirori, ku bubasha bwayo iraganje ubuziraherezo. Abubaha Imana mwese nimuze mwumve, ndatekereza ibitangaza yankoreye. Imana iragahora isingizwa, yitirengagije isengesho ryanjye, cyangwa ngo ireke kungirira ubuntu. Mahanga yose nimusingize Imana, nimurate uhoraho. Isomo ryo mwiboro ya mbere ya mutagatifu Petero intumwa. Bavandimwe, nimwubahe Kristo mu mitima yanyu kuko ari we Nyagasani. Nimuhere mwiteguye guha igisubizo umuntu wese uzagira icyo ababaza ku byerekeye kwizera kwanyu.
nyamara ariko mujye mubikorana ubugwaneza n'icyubahiro kandi mufite umutima utaryarya, kugira ngo niba nababeshyera abasebya imigenzereze yanyu muri Kristo bazakorwe n'ikimwaro. Koko rero icyaruta ni ukubabazwa mukora neza niba ariko Imana ibishaka, aho kubabazwa mukora nabi. Koko rero Kristo ubwe yapfuye rimwe rizima azize ibyaha by'abantu, bityo nubwo ari intungane apfira abagome kugira ngo bayobore ku Mana, abanje gupfa kubw'umubiri hanyuma agasubizwa ubuzima ku bwa roho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Muri Roho Mutagatifu nimuhamye ko Yezu ari umwana w'Imana, kuko Roho ari ukuri. Haleluya. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili Ntagatifu yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yezu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati, niba munkunda koko muzubaha amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data azabaho undi muvugizi uzaza kubana namwe iteka. Uwo ni Roho nyir'ukuri isi idashobora kwakira kuko itamubona kandi ntimumenye. Mwebwe ariko muramuzi kuko abana namwe kandi akababamo. Sinzabasiga muri imfubyi, nzagaruka mbasange. Hasigaye igihe gito isi ntizongere kumbona, ariko mwe muzambona kuko ndiho kandi namwe mukazabaho. Uwo munsi muzamenya ko mba muri Data kandi namwe mukaba muri njye nk'uko nanjye ndi muri mwe. Umenya amategeko yanjye kandi akayubaha niwe unkunda, kandi rero unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda kandi nzamwiyereka. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. Yezu Kristo akuzwe. Haleluya. Yezu Kristo akuzwe. Haleluya. Yezu Kristo akuzwe. Haleluya. usezeranya be kubana nabo muri ubu buzima n'ubuzaza. Utangariza be ko yunze ubumwe na se. Usezeranya be ko nibamukunda na se azabakunda kandi nawe akabakunda akabiyereka. Usezeranya be Roho we Mutagatifu utazigera atandukana nabo. Uwapfiriye abagome akazukira kubaha umunezero uhoraho. Uduhamagarirwa kubaha mu mitima yacu kuko ari we Nyagasani. Uwakoresheje Filipo Mutagatifu ibitangaza akamuha kwirukana roho mbi. Wahaye Petero na Yohani intumwa batagatifu kuramburira ibiganza ku Banyasamariya kugira ngo bakire Roho Mutagatifu kandi akabamanukiraho koko. Yezu Kristo wapfuye akazuka aje dusanga uyu munsi kuri iki cyumweru cya gatandatu cya Pasika umwaka wa Liturujia A, kugira ngo akomeze adusendereze neza, adusendereze urukundo rwe akoresheje ububasha bw'ijambo rye ritagatifu. Mu isomo rya mbere turabona uburyo Yezu Kristo yamamazwa na Kiliziya ye, n'abo yitoreye ubwe bakamukunda bakamwegurira ubuzima bwabo. Uburyo bamwamamaza ariko nawe ntabamwazi, akagendana nabo, bakaganza umwanzi se kibi ku mugaragaro, badakojejwe isoni n'ububasha ashobora gukoresha bubisha kugira ngo yereke isi ko Yezu ntacyo avuze.
roho mbi zaramenenganaga aho Filipo mutagatifu yageraga hose. Nuko Petero na Yohani intumwa batagatifu nabo baramanuka babaramburiraho ibiganza, roho mutagatifu abasesekaraho. Yezu Kristo yashatse gukorana na kiliziya ye. Hari abantu bajya batekereza ko ibyo kiliziya ikora ari byo yihangishijeho kugira ngo yigarurire abantu cyangwa se yigarurire isi. Ni ukuyibeshyera. Ni ubutumwa bwa Yezu Kristo ikora. Kandi nta gushidikanya Yezu Kristo ari kumwe nayo kugeza uyu munsi. Ntabwo yigeze atandukana nayo, kuko yaza gutandukana nayo ntibikiriho kugeza uyu munsi. Ibikozwe rero na kiliziya byose mu izina rya Yezu Kristo byera imbuto y'ubugingo bw'iteka mubo bikoreweho. Abafite amaso y'ukwemera nibo bonyine bahabwa kubibona, kuko Yezu Kristo na kiliziya ye ntabwo babereho kwirata ku isi ngo bayibwire bati mwebwe muradupinga ariko dufite ububasha nimurebe. Ntabwo Yezu Kristo yigaragambya kuba mwanga, abakangisha ububasha afite, ariko bamwemera kuko nyine abivuga mu ivanjiri ati kandi rero unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda kandi nzamwiyereka. Abakunda Yezu Kristo afite uburyo agenda abiyereka, ariko isi ntayiyereka kuko itamwemeranye. Niba upinga Yezu Kristo ntuzigera umubona, ariko numwemera azakwiyereka, azakwereka urukundo rwe, azaguha ibyishimo bye, azaguha amahoro ye. Yezu Kristo rero nkuko yabisezeranye kugeza mu ndunduro y'ibihe ari kumwe n'abamwamamaza. Ese ubundi ninde wakwihanukira ngo avuge ngo Yezu Kristo ni nyagasani atari roho mutagatifu bimuvugiyemo? Ibaruwa ya mbere Abanyakuri n'umutwe wa 12 umurongo wa 1 kugera ku wa 3. Ntabwo rero ari ibitekerezo by'abantu, ntabwo ari ugushaka kw'abantu kwamamaza Yezu Kristo. Filipo ntabwo yahagurutse ngo ajye muri Samariya kubera ko yabirose cyangwa se yabitekereje nk'umuntu. Ntabwo Yohani na Petero intumwa batagatifu bahagurutse i Yerusalemu ngo bajye muri Samariya kuramburira ibiganza ku banyasamariya ku bushake bwabo. Roho mutagatifu, roho wa Yezu, roho wa Data yabashyizemo ubwo bushake, yabatumyeyo. Roho mutagatifu niwe wamamaza Yezu Kristo. Twemere rero natwe roho mutagatifu atuyobore, kandi twumve neza ko ubutumwa bwose dukora atari ubwacu. Kuko Yezu abwira intumwa ze ati simwe mwantoye. Ntabwo umuntu yafashe icyemezo cyo kuba umubikira, cyo kuba umupadiri, cyo kuba umufurere, simwe mwantoye. Hari imbaraga za roho mutagatifu zakuvugiyemo ziragukurura. Hari ijwi rya Yezu muzima ryaguhamagaye rigukundisha iyo nzira, uyihitamo kuruta izindi, kandi noneho by'akarusho rigutera umunezero.
ku buryo wumva uguwe neza aho hantu udashobora kujya ahandi kubera kubona ko nta handi haharuta. Roho w'ibyishimo aragusendera, roho w'urukundo, roho w'amahoro. Nta muntu ushobora gukora ubutumwa muri Yesu Kristo Roho Mutagatifu atari we wamuhagurukije. Umuntu agiye atekereza kuri ibyo yajya akora ubutumwa bwe kurushaho, mu rukundo kurushaho, mu kwemera kurushaho. Ntabwo ndimo kwigisha abantu kuko nabishatse, nuko Roho Mutagatifu yabigennye, yabiteguye. Iyi gahunda yayishyizeho kugira ngo roho zikire mu izina rya Yesu. Kandi n'umuntu wese urimo yigishwa ntabwo ari gahunda ye, kuko abandi barimo barakora ibindi, barimo barumva ibindi by'agasitwe, cyangwa se barakora indi mirimo wenda itari mibi ariko itagamije gukiza roho. Wihisemo rero nka Mariya wahisemo gutega amatwi Yesu muri Luka 10:3-8 kugera 4-2, aba yahawe ingabire yo gutega amatwi ijambo rya Nyagasani Yesu kugira ngo akize roho ye. Niyo mpamvu mu isomo rya 2 Petero Mutagatifu intumwa yuzuye Roho Mutagatifu atubwira ati nimwubahe Kristo mu mitima yanyu kuko ari we Nyagasani. Kristo ni we Nyagasani, nimumwubahe bitari iby'inyuma, kuko abantu bashobora kubaha abandi iby'inyuma mu buryarya nyine, cyangwa se kugira ngo umuntu yigure, cyangwa se kugira ngo agire inyungu arengera. Yesu Kristo icyubahiro tumuha ntikigomba kuba icyo. Oya, nimwubahe Kristo mu mitima yanyu kuko ari we Nyagasani. Mwubahe Kristo mu mitima yanyu kuko ari we Nyagasani. Mu yandi magambo, nimureke abayobore, nimumuhe umutima wanyu awuherekeza aho ashaka. Nk'uko nyine bivuga ati n'ivanjiri, umenya amategeko yanjye kandi akayubaha niwe unkunda. Umuntu reka Yesu ububahira Kristo mu mutima we, Yesu akakuyobora mu rukundo, ukakunda abantu bose, mu byishimo ukumva ko ari we soko y'ibyishimo byawe, ako bishakira muri shitani. Umenya amategeko yanjye kandi akayubaha niwe unkunda, kandi rero unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda kandi nzamwiyereka. Niba munkunda kuko muzubaha amategeko yanjye. Kuyoborwa n'urukundo rwa Yesu. Kuri uyu munsi rero kubwo amasengesho ya Bikira Mariya n'abatagatifu bose, Roho Mutagatifu atumanukireho mu izina rya Yesu, atwuzuze mu urwo rukundo rutuma dukunda Yesu, tukamutura imitima yacu akayituramo, akayigenga, akayiyobora. None Roho wa Yesu, umutima utayimenyeho Bikira Mariya, turengere turwaneho mu izina rya Yesu. Bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli, dusabire. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Alleluia. Inkuru nziza ya Yesu Kristo. Inkuru nziza ya Yesu Kristo umwami wacu. Muri
k'imikurukundo naririmba ririkizweho sarakarama. Inkuru nziza ya Yezu Kristu ni ikiganiro cya Kiliziya Gatolika mugezwaho na radiyo Urumuri. Urakuganya wagabye umwana w'ikinege, mwami wabonye umwanza dukubanya, kireka mukure kwizima, cyo kiziza hora nazenga. Mundaremye bose nzakizimya zatsindwa. Namu basumbarati zatsimburi cyaraganye, none ziguguguye zirenge zirugogugoye nkuyurwanwa, kirikurukundo nari zikizweho sarakara.